Ikaze kuri YouTube channel yacu none uyu munsi tugiye kubereka ese ni buryo ki ushobora gufata ishusho ukayikorera rotation. Ubwo buryo rero nta wundi turaza dufate iyo shusho tumaze ku importinga none ahangaha tuyizane tuyishyire kuri timeline yacu. Urabona ku ishusho ihagaze nta movement n'imwe ifite, ikaba ifite amasegonda ageze nko kuri 5. Ngo dukore izo rotation rero nuko tuza hano muri effect controls turaselectinga ishusho, tuze muri motion turaza hano tubone ahanditse rotation. Ni ukuvuga ngo nimfata iyi mibare harimo zero rotation, nimfata nkafata na kasa na mouse yanjye nkajya left and right iburyo cyangwa ibumoso nkanzeho ifoto iraza kuzenguruka. Kugira ngo noneho tubigire mu buryo bwa video ku buryo ishobora kuzenguruka, nisubiza hano kuri zero ndaza nkande kuri iyi toggle animation cyangwa isaha itwereka keyframes. Nitumara gukandaho rimwe murabibona ko hano haza keyframe imwe. So iyo tumaze kuyishyiramo turaza tukavuga ngo mu masegonda 5 turifuza yuko ishobora kuba yazengurutse muri degrees 360. Ubwo ni ukuvuga ngo mu muzenguruko umwe, akaba ariyo mpamvu hano hahise hiyandikamo rimwe nubwo twanditseho 360. Ukuvuga ngo ni 360 ihwanye n'umuzenguruko umwe. So nidusubira hano inyuma tugakanda play cyangwa kuri keyboard tugakanda space bar tugayikina turabibona ko izenguruka inshuro imwe. Iyi shusho ushobora no kuza none bavuga ati wenda hano aho igarukiye kuri iyi keyframe ya nyuma ukavuga uti noneho aho kugira ngo igire umuzenguruko umwe ndashaka yuko izenguruka kabiri. Ubwo kabiri 360 guteranya 360 cyangwa 360 gukuba kabiri ni 720. Ninkanda enter murabibona ko hano hahita yandikamo inshuro 2. Ni ukuvuga ngo ninza hano nkakanda kuri play ya shusho yanjye irazenguruka inshuro imwe yongera izenguruke n'inshuro ya kabiri. Murakoze.